Burundi nje bw'inare nta muntu buze twatangiye abantu bavuga ngo ngo buse ngo vision ngo yine ikipe ako buri ino ukuntu baho reka mbabwire mwese mwa banyamakuru mu muraho n'abanyarwanda banteza amatwi buri inare hari igihe iryama igatuza bajya kwenuka bona akanyamasyo karaje kayikoze mu jisho cyangwa kayikoze muri babyita mu sharubu bwa bwayo ariko iyo ntago yakwica akantu nk'akariya nta muntu wamenya ubushobozi bwayo iyo inare igiye kwica ubundi igusha imbogo cyangwa ikagusha inzovu ni ukuvuga ngo muri makeya mwese murabibonye ni ikipe yitwa ngo niyo ya mbere igize ite iyoboye shampiyona abanyarwanda barabibonye viziyo oya reka mba viziyo nk'uko mwabibonye nk'uko nabibabwiye nababwiye ngo iki cyagihe niyo mubyibuka interiviyu ya mbere nababwiye ni viziyo izakora kana murabibonye baraducitse mwabibonye mbaraducitse mbese ni kwa kundi umuntu kumunira akagenda asamba ubu ntabwo nishi ngo ndavugisha ariko zo bicyura aho ngo bavuga ngo ikipe ngo urayinize tujye muri detaye uyinize he igucitse ni ukuvuga ngo turanganyije ariko twayirushije umupira bya buryo bita ngo ni ball possession buriya kugira ngo ikipe umenye ko ifite umupira aricyo bita ngo ni ball balance ball control and ball boro brain boro balance and boro control babyita triple b ibyo turabifite wabonye ibyo bita ngo ni broadbuster band za rockets za zindi twarekuraga wabonye imizinga hatari wabonye twize n'imana ngo zibona nk'ari ku ishoti mu kanya aha ngaha wagira ngo ni ya rocket y'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe cya gihe y'abanyamerika barashe kadafavaho mwabonye abantu bose baraguye musanze mu mwobo muri abo banyarwanda baravuga bati se iyi ni vizi ariko narababwiye ndababwiye ntimwebwe twebwe dutegereje ubundi reka mbabwire ubu ngubu reka umugabo w'uburyo ukubita umugore aba ari imbwa burya umugabo kugira ngo umenye ko ari umugabo akubita umugabo mugenzi we kuko ubundi igitsina gore ni bashiki bacu nibo tuvamo noneho batuvuyemo iki mu rubavu kubera amateka y'imana uko avuga sibyo wese watinyuka gufata urubavu rwawe ukarumiga cyangwa ukarukubita cyangwa ukarubabaza naho umugabo ukubita umugore umugabo ukubita umugabo iyo akubiswe n'umugore aba yitwaye nabi nawe ubundi nta mugore watinyuka gukubita umugabo njye icyo navuga rero ni kimwe ni ukuvuga ngo ubundi kugira ngo werekane ko ukomeye ukubita umuntu ukomeye iyi si yo navuga ngo ni ikipe ya mbere se ni navuga ngo yatwaye super cup se oya kubyemera ko ndabyemera ariko kuri viziyo buryo uhura na viziyo kuri super cup niba yaragitwaye mbese mufite amanota abiri ariko rero njyewe narababwiye rero reka mbabwire buriya hari ikintu mutazi ubu se wowe ufashe umukobwa ukajya umusohokana buri gihe undi akaza umunsi umwe akamubyara nk'umwana ubwo umugabo cyangwa ukomeye kuri uyu mukobwa ninde ubwo hagati shampiyona yakomeje aba barimo baratwara amanota ariko iminota nako imikino makumyabiri n'itanu abanyamakuru imikino makumyabiri n'itanu isigaye ntirakinwa kandi shampiyona yo mu ikina burya mpamusa n'abagabo benshi bahuriye ku mugore wese n'umutereta w'umukarisha w'umuhondo amafaranga w'ugira ute ariko uzamubyaraho reka dukomeze turi muri kurusha shampiyona niba uzambaze shampiyona imaze kugira ite umuntu yegukana hanyuma tugana ku musozi ekipi yawe n'ubundi iri mu makipe ku munsi w'ejo mbere yuko mukina mu makipe abiri ya nyuma we na pe ekipi ya viziyo izabona amanota atatu ryari izabona byaciye mu yihe nzira none se ndashaka kugira ngo nkubazumva kandi uyu nguyu cyambajije hasigaye imikino ingahe nari maze kwambura imikino ingahe makumyabiri n'itanu tutari tuhakina ndetse imikino makumyabiri n'itanu ubwo ushingiye ku kibuga kandi amatatu adashobora kuboneka njyengeye ku mikino itanu imaze kubabuza nta matatu turabona ni kimwe cya gatatu cy'imikino isigaye wowe ujya ukurikirana umupira yego porutugali igeze ubona amanota atatu na rimwe igihe itwara rero mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu ubwo se viziyo iba yiyo ndabibaza mu banyamakuru umwe wowe turabure porutugali igeze ubona amanota atatu yayabonye gusa kuri penaliti itsinda cya gihe babenze barimo n'abandi bitwaye igitego cya ida kirisa none udatakina none se ubu ngubu umwana aravuga iki njyewe nakubwiye ngo igihe cyose twebwe tureba ngo imyenda ibyawe ku mugore kuko uwo niwe mugabo ibyo kuvuga ngo waramusohokanye ibyo kuvuga ngo wamuhaye bizu ibyo kuvuga ngo wamumaze amafaranga wamuguriye amamodoka wamuguriye amazu ibyo twebwe tubizi rero turashaka kuvuga ngo ninde ufite imiryango n'uriya mugore bamubyajije bakaba bafitanye umwana ushobora gusanga ari icyo gikombe cya shampiyona muvuga viziyo ariyo kuko imikino makumyabiri n'itanu wese siporo zamwe n'imikino makumyabiri n'itanu isigaye wenda turayitsinze igikombe wahitamo gitwara urakoze cyane gusoza ubutumwa ku bakunzi b'ikipe ya viziyo mwataka waba amadusa ariko yatangiye nabi icyo mbaje neza cyane reka nkubwire rero mbappe ari muri ari madrid yakinnye mace zingahe ataratsinda mace eshatu nibwo yatsinze kuri mace ya gatatu nafite igitego cya penalite
ariko macho ya mbere akenye macho ya mbere akenye sinzi igitego oya nabo atsinze oya oya apara tu ubuza muri champion baba muri champion eh eh champion atangiye adatsinda n'umukino wa kabiri ni atsinda atsinda kwa gatatu none se ubudashaka kugira ngo nkubaze ubwo ndugo mu mutangiye none se mama dusa yimuga gitangira kwisanga mu ikipe sibyo eh niri momente gucurubanza za champions league eh matchenye eh za champions league eh gitego No, no, sir. Come back to us. Champion is the guy who appears. Nechipe ya chini champion is the nechipe ya duagare kwa abatini wa chari wa shabara tara mnyaran. Wewe sababu abatini wa piani bure mara mnyia kitatu ine itano. Mwe semravis. Hanguka fisto maye ila chipe mazini mnyia kivili sibio. Na ba jenzi. Nese wewe wajira kwa kanya ugai tu mnyaran na bandi ugunafuta itu kura mufuma na kundi mazini ya bandi mara mnyia jichosi. Mujamii tu arudi na kuli mchini. Mujamii na swa mnyia bandi. Patience pays but pays. Bamwigihe kugira ngo urumva aha urabigoza cyane igihe ni igisubizo cyiza.